numva wampuzana Kiroso rwose namuhoza amarira yarize. Ndabona ari kumwenyura. Wenda nk'ejo cyangwa ejo bundi. Nukuri urakoze cyane. Ndumva ntuje kuba byonyine yemeye kuza guhura nanjye atananze ataranambona. Abasore bagiye bamimukira bambabaza nk'uko kose byose bimvana muri mudi yo kongera gukunda. Kiroso ndamukunda cyane na aho ngaho rwose nahita ngenda. Gasaro TV. Iyi ndirimbo urayizi? Yego ndayizi. Iyi ndirimbo se ikubwira iki kuri wowe? Iyo ndirimbo ni nziza cyane, ni ya Letitia yakoranye n'umugabo we. Irimo ubutumwa bwiza cyane. Ya nibyo rwose bayita uri tufanya. Ni indirimbo nziza cyane rero dutuye abantu bose bumva ururimi rw'Igiswahili. Ni indirimbo irimo amagambo meza ndetse irimo n'ubutumwa cyane cyane ku bantu bose bizera Imana cyangwa se banayikunda. Uyu munsi rero tubafitiye umutumirwa, ni umutumirwa ugiye kutuganiriza byinshi bitandukanye. Nzi neza ko mu mwanya muto muri busobanukirwe byinshi kuri we bimwerekeyeho. Tugiye kuganira nawe, iki kiganiro rwose nuze kugicikwa kuko ni icy'ingenzi. Tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Amakuru y'iminsi meza. Watangira wibwira abagukurikiye Gasaro TV? Yego, amazina yanjye nitwa Uwamahoro Samantha. Yego. Hanyuma Samantha ni muntu ki? Ni umudamu, ni umukobwa, ni muntu ki? Okay, Samantha ni umukobwa. Ni umukobwa w'imyaka 23. Ntabwo ndi umudamu. Yego. Hanyuma urakoze cyane. Uyu munsi rero hari byinshi tugiye kuganiraho bitandukanye. Hari benshi bakomeje bibaza ibibazo ku musore witwa Kiroso, ndetse n'uyu munsi hari abantu bacitubaza ati se iriya yari filme cyangwa se ati yari ibintu by'ubuzima busanzwe. Njyewe nagira ngo mbabwire ko ari ubuzima busanzwe, ntago iriya ari filme. Hanyuma Samantha, utuye hehe ndetse uvuga n'umuryango w'abana bangahe? Yego, Samantha mvuka mu karere ka Kayonza ahantu bita Gahini, ariko kuri ubu ngubu mba ku Muhima. Mvuka mu muryango w'abana barindwi, nkaba ndi wa gatatu. Yego. Mvuka mu basore bane n'abakobwa batatu, nkaba ndi mfura mu bakobwa. Ya urakoze cyane. Ndumva nageze umwana wa gatatu iwacu, urumva ko duhuje. Yego. Hanyuma hari benshi bakomeje kwibaza nimba ari comedy. Wowe wabibonye gute? Njye nabonye ari ibintu biri seriye rwose cyane. Nabonye bitandukanye na comedy. Hanyuma se umuntu bita Kiroso umuziki iki? Cyane ko uraza no kutubwira wenda uburyo kitwaje guhura nge nawe twamenyanye. Yego. Okay, mu byukuri nkimara kubona iriya interview mwakoranye na Kiroso, nabonye uburyo Kiroso uriya mukobwa rwose yamusuzuguye akamuca amazi, numva birambabaje cyane. Kandi mu byukuri nakomeje gukurikirana Kiroso. Mbona ni umusore mwiza ucisha make utuje, ushobora kuba yanakubaka yavamo umugabo muzima. So rero nuko nguko nahise nshaka nimero zo ku Gasaro TV, ndavuga nti reka nguhamagare uzampuze na Kiroso. Kiroso naramukunze cyane. Urakoze cyane. Nicyo kintu cyagutunguye kuri uriya munsi, ndetse unambwire Kiroso waje kumubona gute? Wasacinze wenda YouTube yacu cyane kwambwiye ko usanzwe uyireba. Nukubera iki rero muhungu wakwinspiye cyane mu biganiro twagiranye? Mu byukuri nabonye uburyo yatereye ivuriya mukobwa Fany, mbona uburyo yamuciye amazi, ariko nkabona uburyo umusore yiyoroheje agaca bugufi, mpita mbona yuko uriya musore ashobora kuba afite urukundo. Bituma rero nanjye numva ngize imonsi zo kumushakisha Kiroso nkamubona, ndavuga nti ngomba gushaka nimero zanyu zo ku Gasaro TV nkaguhamagara ukazaduhuza. Uru rwose ndi tayari umpuje na Kiroso, ndumva mbyifuza kabisa. Hanyuma wumva uburamutse ubonanye na Kiroso, ikintu cya mbere wamubwira ari iki? Namubwira yuko mukunda. Umukundira iki se cyane ko wabonye ari umusore wahuye n'ibibazo, akaba yakambika umukobwa impeta akamubwira no? Aho wenda benshi tuba twiteze ko bari bubwirwe yes. Mu by'ukuri Kiroso ari ikintu njyewe namukundiye, nuko rega ubu ngubu ngende n'umukirisitu. Njyewe ndasenga, nari maze igihe nsenga, hanyuma nza kubona iyerekwa, mbona yuko nzabana n'umugabo wagize ibibazo, wahuritse nyine mu bintu by'urukundo.
noneho nje kubona iriya interview rero ku Gasaro TV ya Kiroso mbona uburyo umukobwa mubenga bitavuga nti no musore ashobora kuba ari wa wundi Imana yanyeretse ngayo nguko rero uko naje kuguhamagara muri aka kanya tukaba turi kumwe urakoze cyane Samantha hanyuma urambwiye ati ndi umuntu usenga ndi umuntu ndetse urimwe na rimwe ndugira iyerekwa nukubera iki wahise wimagine ko muri ryayerekwa ryawe ari Kiroso koko weretse ko ariwe Imana kwetse hari abasore benshi hano hanze bafite ibibazo hari abakoze divorce wenda bamananye n'abageni wenda ukweza amezi abiri ibyo byumva hari abasore bagize ama deception kubera iki wese uvuga ati muri abo basore bose ni Kiroso Imana yanyeretse mu byukuri nkurikije ukuntu nabonye inzozi zaje mbona nyina ari umusore wahuritse uhuye n'ibibazo mu rukundo wagiye ubengwa n'abakobwa nge cyase kimeze ishusho ndavuga ati uyu nguyu ni uyu nguyu kugira ngo nzabone rero ko wasanga za nzozi zari impamo ndavuga ni ku Gasaro TV niba mfasha bakampuza nawe zahita nibonera ukuri neza yego hanyuma iyi saha wenda hari igihe umuntu atekereza akavuga ati uriya musore turamutse tubanye twenda sinaza mabaza cyangwa se sinakora ibi nibi uramutse ugize amahirwe Kiroso akakumerera urukundo wakora iki Kiroso namwitaho rwose nabonye ari umugabo utuje uca bugufi ubaha mbese muri make gake nashoboye kumubona nabonye ari umusore utuje namuha urukundo nkamwitaho nkamwibagiza agahinda kose yahuye nako hanyuma wambwiye mu kanya gato tutaratangira ikigana ati nimba hari ikintu cyambabaje kamara iminsi itatu ntanasinzira ati nibyabaye kuri uriya musore ni iyihe mpamvu byagukomyeho cyane bikaba bijyana kubusa n'ibitotsi uracyana umukobwa muto w'imyaka 23 cyangwa se ni ukubera ko wari wabisengeye isinzi Impamvu nuko nge mu buzima bwanjye busanzwe ngira urukundo kandi rwinshi. Rero mba numva nkunza umuntu nawe agomba kunkunda nkuko mukunda. Rero nabonye ubujye Kiroso yakunza umukobwa akamwanga numva bintu yagahinda nyine bituma numva Kiroso mugira impuhwe cyane. Hanyuma kuri uriya munsi yambika imituri ya mukobwa Fany. Ikintu cyakubabaje cyane kurenza ibindi cyamubayeho nikiye. Ikintu cyambabaje kurenza ibindi ni uburyo yamusebeje mu nshuti ze kandi barimo basangira ubona bameranye neza nicyo kintu cyambabaje pe numva wampuza na Kiroso rwose namuhoza amarira yarize n'uburyo bamumenyeho inzoga rwose burana nabyo byarambabaje cyane hanyuma urambwiye ati wamuhoza amarira iyi saha murahuye wowe nawe ariko wenda arakubwiye ati ntago ndabatayari mu rukundo cyangwa se ntago ndabijyamo cyane ko numvishe kuvuga ati njye abakobwa narabazinutswe wabyakira gute nakomeza nkasenga ariko nyine nkanamwiyegereza nkagenda mwereka yuko bizagenda neza kandi abantu bose batameze kimwe yego nicye cyamwemeza se ko nawe utari nka Fany nagerageza rwose nkamukonfirima kuburyo na namwereka mbese urukundo wenda rurenze ku rwa mukobwa yaba yaramweretse hanyuma se hari ibibazo wabarigizura nabyo mu rukundo byahise bituma uvuga ati inkuru y'uyu musore ishobora kubihuye niyangirika twisanishe ku nkuru z'ubuzima nanjye byambayeho rwose inshuro irenze imwe niyo mpamvu nanjye mba numva yuko ntakwiriye kubabaza umuntu kubera ko urukundo ewana ni ikintu gikomeye cyane mu buzima hanyuma watubwiye turasenga hari inzozi zikwereka ibintu kwibyo ngibyo byutabibonye wenda ko byari kukubaho ngiye rimwe na rimwe ndabyemera ubundi simbyemerere bitewe kutabonye ko ibyo byari kukubaho mu rukundo cyangwa se watangiye gusenga nyuma mu byukuri nyine ntago ibintu byose bihita biza ko kanya hari igihe udashobora kwereka ikintu ariko ukisanga wakigezemo ngo rero wasanga icyo ari cyo cyari igihe cyabyo cyangwa se byaragira ngo nanjye nzabona uburyo nzita kuri uwo mukunzi nzakunda cyangwa se tuzaturi kumwe muri aka kanya urakoze cyane hanyuma hari byakubayeho we byagenze bite inkuru y'ubuzima bwawe kuburyo wavuze ati no musore dushobora kuba duhuje amateka nanjye nakundanye n'umuhungu ariko nyine nkabona nca amazi nkabona nyine nta gahunda afite kandi ngiye nkumva mukunze ariko nyine nkabona we ntabwo anyitayeho nkavuga ni koko Imana yazamfashije ikamu umuntu duhuza tugakundana by'ukuri bitameze nk'ibi ngibi umusore nyine birangira mbona mbeshya birangira muretse ariko ndababara kubera ko ngenda namukundaga cyane muri ngengira urukundo yego hanyuma inshuro ya kabiri bwo byagenze biturambwiye ati ntabwo byambayeho inshuro imwe yego inshuro ya kabiri nabwo nyine nabyo byabaye nk'uko nguko nyine umuhungu akantendeka mbese kandi nkabimenya yuko nta gahunda afite ibintu nk'ibyo mbese urebye nagize situasiyo itari nziza mu bintu bijyanye n'urukundo niyo mpamvu numva ko mbonye umusore nk'uwo nawe wahuye n'ibintu bitari byiza mu rukundo namuha urukundo ruhamye tugakundana by'ukuri hanyuma Kiroso umurebye nkuko wavuze ati namuye muri interview nicyo kintu wamukundiye cyane kitajyanye n'ibibazo byibuze cyatumye uvuga ati uyu mugabo koko yakubaka
Kiroso nabonye imvugo ye yonyine, uburyo yavugaga, uburyo aganiramo, uburyo yicishije bugufi imbere y'umukobwa amumenyeho inzoga agatuza, sha byose binyika ko rwose Kiroso yava mu muntu w'umugabo. Yego. Hanyuma iyi saha wende ibyo byose ari kureba iki kiganiro. Gira ubutumwa umugenera kandi burambuye. Kiroso rwose nko bivuze yuko udukurikiranye, ikintu nakubwira cyo komereza aho ngaho kandi nyine unihangane kubyabaye, rwose uri umusore mwiza, tuza, ndabizi bizagenda neza kandi uzabona umukunzi ugukwiriye by'ukuri. Yego. Akombanza disi Kiroso mukunda. Ndamukunda cyane. Hanyuma iyi saha wenda uba wumva uramutse uhuye na Kiroso amaso ku yandi, hari nk'icyo kintu wakora? Numva namusuza byibura nk'iminota 5 ntaramurekura. Wamuhobera se byagenda bitinda? Ndumva namuhobera rwose tukamarana umwanya munini, nibwo naruhuka nkabona kugira ikintu navuga nyuma yaho. Yego. Hanyuma njyewe Kiroso akenshi hari igihe njya nkorera abantu surprise. Njyewe iyi saha ndumva Kiroso namuhamagara kuko njye nagomba nzi ko hariho abakobwa bakigira urukundo nk'uru nguru. Yego. Turi mu kiganiro muri interview ariko ndumva uri kumbwira ati Kiroso rwose ni umuhungu nkunda, ni umuhungu, mbese ndumva amarangamutima yawe yose warashyize kuri Kiroso. Yego. Hanyuma iyi saha Kiroso wambwiye ati turamutse tubanye nawe nyari umugabo wakubaka, mukaba mwagira mu rugo akagutungura ugasanga ya mico mubonagaho koko atandukanye n'uwariwe, wabyakira gute? Nakwihangana kubera yuko mukunda kandi buri rukundo rwihanganira byose. Nge nagerageza nkatuza nkaca bugufi, nawe yazageraho ngaho akangarukira. Ariko ubanze ufite gahunda yo kubaka? Gahunda nayigira, gusa nyine nkurikije ibintu byamubayeho rwose ni aka kanya yambwira ati ngwino gore ukuntu mukunda, numva nagenda nkabanza nkamukira kuri gahunda gatuza. Hanyuma reka ngerageze nimero y'umuntu bita Kiroso kuko njyewe akenshi njya nkunda kuvuga ngo ibitinze birapfa, mubwire ko mufitiye ubutumwa. Ndabona yatinze kwitaba, ndabona yitabye. Kiroso w'amakuru meze neza? Ndumva ngukanguye. Oya nuko nani nande nani bere ari muri pose nyine ku. Hanyuma turi mu kiganiro live ku Gasaro TV. Yego. Hari umukobwa waje ashaka ngo umuntu bita Kiroso ari kumbwira ati ndifuza ko nazahura nawe, ndifuza ko twazaganira byinshi, ati ndumva hari byinshi ufite mubikiye byo kumubwira. Iyi saha guteza amatwi, sinzi niba ari cyo wamubwira cyangwa se wamubaza. Ya no kuvuga ngo wenda aya gitana mwanzuro nahita mfata. Ariko nyine mubwiye ngo ni byiza nyine kunkunda. Waza mu mwanya se niba ari ibishoboka kumva Nukuri urakoze cyane, ugira umunsi mwiza, reka nkureke dukomeze ikiganiro. Ndabona ari kumwenyura. Wenda hejuru cyangwa ejo bundi. Nukuri urakoze cyane pe. Hanyuma Samantha, urabyumvishije genda nkunda gutungura abantu cyane, abakunzi yanjye barabizi. Kiroso umvisha uko akubwiye, ubyakiriye gute? Ndumva ntuje kuba byonyine yemeye kuza guhura nanjye atananze ataranambona, n'iby'igiciro cyinshi. Ndumva nishimye cyane. Ndabona uri avuze ibyo guhura akabyemerwa ahita umwenyura. Nicyo kintu kigutunguye mu magambo tuvuganye, wari uri kuyumva ririho parler? Ikintu kintunguye ni ukubona umuntu utaziranye n'umuntu akaba yemera no guhura nawe, nimusha afite n'imico myiza nk'uko nagiye mbibona, n'ubundi ngo nta mpano yo gusuzugura agira. Yego, nicyo kintu kinshimishije cyane. Hanyuma iyi saha wa mukobwa nawe ndabizi n'umukunzi wacu Fany, gira ubutumwa umugenera cyangwa ugira icyo umubwira. Fany, ikintu namubwira cyo ni ukumunenga. Kinambwira ni ukumunenga rwose kuko yagaragaje imyitwarire itari myiza. Niyo wakanga umuntu ntabwo wamusebereza mu ruhame, ahubwo numva watuza byibura ukazabikora muri mwenyine, ariko ntumusebereze hagati y'abantu. Yego, bya bintu yakoze rwose ntabwo bigeneye umukobwa w'umunyarwanda kazi, biriya byatuma nta n'umusore wazongera kumutereta akajya avuga ati uriya mukobwa arasuzugura. Kumena inzoga ku muntu w'umugabo koko ari no mu bandi bantu
ya bintu biragahitse rwose Fany, iki namubwira cyo nokwisubiraho ya mico naga ari myiza. Hanyuma iyi sahuye n'umuntu bita Fany, n'icyo kintu wamubwira muri kureba namaso kuyandi? Namubwira yuko ibintu yakoze atari byo, nkamugira n'inama yo kwisubiraho akajya aca bugufi, niba afite ikintu ashaka kugaragaza imbere y'abantu ziko kitari cyiza akaba yakihererana n'umuntu yenda kukibwira akaba ariwe yakibwira. Urakoze cyane. Hanyuma tuganira n'uriya mukobwa wari maranye mu rukundo imyaka ibiri, yadutangarije ati Kiroso impamvu itumye njyewe nawe twarekana nuko afite umwana taho twagiye iwabo mu cyaro, ati ndetse ni nuko ari umukene, ati ni umusore w'umukene. Se wowe wakemera gukundana nawe nta bushobozi afite? By'ukuri rero njye mba numva ko ubushobozi bugenda buza gake gake, mba numva ko ibintu atari ibintu bita biza ako kanya. Numva ko twabana tukagenda dutera imbere gake gake, ibintu bikazajya ku rundi rwego ruri hejuru. Hanyuma ikindi usanze afite umwana koko, wenda atarabikubwiye cyane ko Fany yitwazaga icyo ngicyo, gusa numva impande zombi Kiroso we yamakaniye ko nta mwana afite, kandi burya njye nizera ukuri k'umuntu ku giti cye. Njye mu by'ukuri ndamutse nsanze afite umwana, ntago rwose icyo cya mbere ikibazo cyatuma tudakomezanya gahunda twari dufitanye, kubera ko njye n'ubusanzwe nkunda abana. Rero kuba nkunda abana n'ubundi akaba afite umwana kandi nawe mukunda, numva nta kintu cyatuma ntamukunda kandi ngo mukundiye n'umwana. Yarabiguhisha atarabikubwiye mbere? Nyine ubwo n'ubundi aho byaziranye Imana nta kindi kintu nabihinduraho, ubwo nabyakira nkatuza, gusa amahirwe yaba afite ni uko njye nsanzwe nkunda abana. Njye kintu cyaba kimuhaye amahirwe n'ubundi. Hanyuma kigira crush umuntu bita Kiroso kimubona, umuntu wa mbere wabibwiye, ndabiza ko bwabwira tubanga twinshi bakaganira akabatara umusore nabonye bana wiboga ari cyo meze gutya na gutya, numva ndamukunze. N'iryo banga ryawe ni uwuhe muntu wa mbere mbere yo kuza hano wese uribwira? Naribwiye umushuti wanjye witwa Marayika. Yego. Ati nabonye umusore numva mbonye umusore rwose ibintu bamukoreye natekereza urukundo mfite n'ibintu abasore bankoreye ntiwumva wampuza nawe, ntinamwitaho yera byose nkahita mbimwibagiza. Hanyuma muri iyi minsi rero hari ikintu cyateye aho abakobwa benshi yego si bose ashobora kujya mu rukundo n'umuhungu umwe, babiri, batatu, ariko azi neza ko muri abo batatu wenda akunda umwe akabatendeka, cyangwa se n'umuhungu akaba yajya mu rukundo n'inkumi nyinshi azi neza ko wenda ari kubakene kubabeshya. Ni iyihe nama wagira urubyiruko rw'iyi minsi cyane ko bavuze ati ngende umuntu ubaha Imana? Mu by'ukuri iyi nama nagira urubyiruko ruduteze amatwi cyangwa se ruri kudukurikirana muri kano kanya ku Gasaro TV, ntabwo ibintu byo gutendeka rwose ari byiza habe namba. Umuntu agukunze nawe mukunde, mukundane wa babiri, apana kumugereka abandi bantu cyangwa se ngo ukundane n'abantu barenze umwe babiri, wapi rwose ibyo ntago bidukwiriye nk'urubyiruko rw'ejo hazaza. Yego. Ese wowe nda wowe umukobwa ndumva uri kufata ngewe Kirosaje nabandi tayari sani sa gushakwa ko namubera umugore, ese we nabandi bahungu wenda ufite bakwiruka cyose bagutereta? Sha mu by'ukuri nyine bitewe n'ukuntu abasore bagiye bamimukira bambabaza nkuko kose byose bimvana muri mudi yo kongera gukunda, gusa nongeye kwigarukamo ari uko nongeye kubona Kiroso ku Gasaro TV. Ni ukuvuga ngo icyizere cy'abahungu wari waragitakaje? Naragitakaje. Hanyuma Kiroso akwemereye urukundo ariko arakubwira ati mbere yuko wenda njye nawe tubana ugomba kubanza kumpa avance, wabyakira gute, wabifata gute? Mu by'ukuri rero ntago njyewe ntago Kiroso amsabye avance kugira ngo tubone gukundana rwose, njye numva ntayimuha. Kubera yuko njye nzi ko umusore umuhaye avance byanze bikunze ahita agucishamo ijisho agahita abona yuko n'abandi bose iyo bagusabye ari uko bigenda, then ako kanya ari umuntu utekereza neza ahita abona yuko rwose nta n'umugore wazakuvamo. Ngiye rwose ntago nayimuha nubwo mukunda ariko aho ngaho nakifata. Yego. Rwarangiza ukamuhomba? Oya ntago namuhomba. Mbonereho no kugira inama abantu babikora, biriya ntago ari ibintu byiza, na nubwo ari umuco rwose udukwiriye nk'abanyarwanda cyangwa se nk'abanyarwandakazi. Yego. Hanyuma wenda Kiroso murahuye murahuje, ariko nyuma y'amezi abiri cyangwa ameza ngahe ahise akubwira ati ndifuza ko twahita dukora ubukwe cyangwa se twanabana, cyangwa se kanakubwira ati ntago njyewe wenda ndi muri gahunda y'ubukwe aka kanya ko twajya muri njye tukabana, wabyemera? Kiroso ndamukunda cyane, na aho ngaho rwose nahita ngenda. Impamvu nyikwaje ni uko abakobwa benshi bifuza kwambara agatimba, akavuga ati mbonye opportunite rwose nanjye nkambara ya kanzu. Wowe ntabwo uri muri abo ngabo se? Aya mahirwe nyine yaje ntabwo wayanga, ariko nanone mu gihe umusore nta bushobozi afite bw'ako kanya kandi umukunda
wabikora rwose nta kibazo. Hanyuma uri umuntu ukijijwe se ibijyanye n'itorero uramutse ugiye buhinda bakaba bakubwira ati turaguciye mu itorero kubera umusore ubwo ntabwo byaba ari ikibazo. Mbo nge rero ku ruhande rwanjye ntago nubwo ndi umukirisitu ariko ntago mbigira ibintu bikomeye ngo mbigira ibintu by'intambara. Nge rwose aho ngaho nagenda nkakurikira umusore wanjye ubwo Imana yabifite ukundi kuntu izabigenza. Yego. Hanyuma urambwiye ati Kiroso nituzanye ateko nawe nyari umusore ufite imico myiza. Ni cyo kintu cyakweretse ko ari umusore wakuba ufite imico myiza koko. Ni ukuri nakurikije rwose ibiganiro bye bikeya nabonye muri iyi interview mu magambo make ye nabashije kubona. Mbese mu biganiro bike nabashije kubona nahise mbona ko ari umuntu wakuba ufite ibitekerezo bizima. Yego. Hanyuma murabanye wowe nawe wenda mubaye umugabo n'umugore cyangwa se mbere yuko mubana hari abantu benshi bajya mu matwi y'umuntu bashaka kubwira ati se wa muhungu wanyuze ati kuri cano wenda Gasaro TV yeta abantu bose baramubonye baramuzi ati kubera icyo ugiye kubana nawe bakaba baguca intege bakaba bakubwira amagambo uba wumva ayo magambo cyizo nambara washobora kuzirwana. Njye ntabwo njya numva amagambo y'abantu kubera ko akenshi nzi ko amagambo akunda gusenya rwose amagambo wayagiyemo ubwo ntabwo waba ucyubatse. Njyewe mpagarara ku kuri nyirubwite yanyibwiriye ubwo iby'abandi bo hanze ntabwo nabiha agaciro njye nakomeza intego nihaye. Ese ubumva byibuze ari nk'igihe kingana gutamara mu rukundo na Kiroso ukaba wamubera umugore? Njye mu by'ukuri nkurikije uburyo njye mukunda n'uburyo kinamubonye nayambwira ngo ukwezi kumwe ngwino. Ewana nahita mfatira tugenda. Yego. Hanyuma rero Samantha nta kibazo rwose Kiroso ndabizi umukunzi wacu aradukurikira nawe ibiganiro nkora arabibona iki kiganiro ndabizi kazakibona noneho kuba yumvishije ko ari umuntu umukunda umwitayeho nyuma y'uko wenda umukobwa yamwanze nabwo ntagerageza nganire nawe ubwo ngubwo nzakubwira umunsi numvishe ko yambwiye ejo cyangwa ejo bundi ejo yaboneka ntacyo nabahuza rwose. Umusore wihebeye cyangwa se reka mvuge ko ari crush wawe mukamwaganira ukamubwira amarangamutima yawe. Yego. Ngaho gira icyo ubwira abagukurikiye ndetse ugire n'ubutumwa ugenera wa musore wihebeye. Ikintu nabwira abantu badukurikiye rero ni uko nyine bakomeza kujya badukurikirana kubera ko Agasaro TV nabonyeho ibiganiro byiza none dore ndabona ngiye kuzakurana n'umukunzi. Rwose mukomeze kudukurikirana gatanu kuri gatanu kandi turabakunda cyane. Kiroso rwose aho uri hose ndakwinginze niba unyumva rwose bambwiye ko ukunda gukurikirana ino televiziyo cyane umbabare rwose uzamura urukundo kuko rwose ndagukeneye. Yego murakoze cyane. Ni ukuri nawe wakoze cyane Samantha. Yego. Gasaro TV.